sinasamu ijwi ryanjye hejuru umenyesha ibibi bihe afashe n'umwanya ndaguhamagara umenyesha ibyisarura ubwira ibyo ubwami ko bwegereje witegure umese ibishura abami bayiduke abantu benshi bazibagira yajamo gifatiro ibutabasigaye egere yagere bitwaje intwaro zose z'ukuri tuzamuke twaje intwaro zose z'ukuri tuzamuke tuzamuke wa musozi wera wibutse abasigaye begere yatebe twaje intwaro zose z'ukuri tuzamuke tuzamuke wa musozi tuzamuke wa musozi wera tuzamuke wa musozi wera ari kwibiye tibikakumare imbaraga z'umutima ari kwibiye tibikakumare imbaraga z'umutima ari kwibiye tibikakumare imbaraga z'umutima ari kwibiye tibikakumare imbaraga z'umutima
Oya, ni mi pizza.
kubona guriya nimitegure umesishura mu maraso y'umwana w'intama ayi nimwitegure umesishura mu maraso y'umwana Shout it in, hallelujah. Nguriya araje aje gutwara itorero oya kibigitinze Nguriya ndamubona Nguriya araje oya kibigitinze Nguriya ndamubona Nguriya Manishimwe. Mungu asifiwe. Manishimwe kabisa. Mungu asifiwe. Amen. Amen. Taho tukigiye twamaze gufata umwanzuro. Akuna mu gukurikira Yesu. Jewe nahisemo gukorera Yesu. Kukwisisi tamu maro bifite. Nawabisi bose basananga. Na Yesu yaje mube baramwitana Ari kwa bamwemeye bose bakizeri izina rye yarahaye ubushobozi bwo kubabana n'Imana Ari kwa bamwemeye bose bakizeri izina rye yarahaye ubushobozi bwo kubabana Yadutiye zose namuhaye umutima wanjye nawe arapagije tatago sateru kuba yambere ubuhungiro uko bizamera kose azani haganisha haleluya Tugiye gusubiramo kandi gato turata kurudia mate. Ubu hariho benshi bakiratana. Ubutunzi bwabo bujetse n'amaso meza. Abanga shuriya n'amafaranga. Bakirengagiza kuko bisigihe gito. Korera Yesu mwanya n'uyu. Imisira w'intari uta kukwita bizagaruka witeguye rezo jyawe korera Yesu imisira w'intari uta kukwita bizagaruka witeguye rezo jyawe haleluya haleluya igihe cyo gukorera Imana cyawe nicyo ngicyo Igihe cyo gukorera Imana n'ikingiki? Wakati wa kutumia Mungu. Igihe cyo gukorera Imana cyawe n'icyo ngicuri. Kutumia Mungu ni wakati wa. Kubera ku Imana ni ya none si yesho. Mungu ni wa leo si. Imana zikorera muri preza, izikorera muri preza sasa. Amen. Amen. Abakirindiriye ngo imyaka niza ngo nzihana ngo nzasubirayo. Igihe ko kiragenda gishira. Muda inayoyoma. Igihe ko kirashi. Muda inayisha. Ahari Yesu ugaruka none. Nyine Yesu anaje. Ahari Yesu ugaruka ubu nyine vuba. Yesu anaweza rudi hivi karibu. Aba abiteguye bakagenda. Warambaye bako karibu waende. Hallelujah! Hallelujah! Ikindi cyo gihe cyo gusenga. Ikindi cyo gihe cyo gusoma. Ikindi cyo gihe cyo gukorera Imana. Kuko Yesu kwa sababu Yesu yogaruka none. Yesu yogaruka none. Yesu anaweza rudi. Yaramuze ngo kumubonye ngiye. Alisema ngo niko nzongera kandi kagaruka. Ndibonye karudi. Niko nzongera kandi kagaruka. Ivo ivo ndivo nitarudi. Gaya ducurangire harakaritime ucuranga. Karimo maze ducuranga kanya gato yaduhereza umusima misi. Thank you.
ngwino Woo!